hanyuma twerekeze ikongo naho iwana hariyo haraka hahiye ndetse na ikirene n'umunyaburaya nawe ndamuza mu birigingo yabaha indege 30 z'intambara ese ariko zo ndege bahereje bazi bemerera ntaje nibwa kangi bazi baha ntago na Espagne bahaye ubufasha bw'amadorari menshi ngo no kwiga uburyo bafatira umutungo wa miliyari 300 z'amadorari z'amayero z'uburusiya ngo bazihe ikirene ngo yego da bizabisanisha ibyangiritse ariko Vladimir avuga ati ibyo bizasanwa nta niki kiriho aha twihuta bavuga ngo muhindu nzangi va-t-il rembourser les 2 millions de dollars de Tshisekedi ngo agomba gusubiza ngo arazisubiza arazisubiza chargé d'abattre Corneille Nangaa niwe bashinze umurimo wo kwica Corneille Nangaa wo muri AFC muhindu nzangi n'a toujours aucune réponse nta gisubizo yigeze abona ntabwo ati ugomba kwica Nangaa kodapfa il n'a aucune réponse à donner et ne sait pas où commencer ne sait pas par où commencer ntabwo azi ngo yahera hehe pour traquer le chef de l'alliance fleuve congo arahera yamuhiga aramushakisha ati ok maisha oui bimeze bite bawa ok reka ngo mutabaruka mutabaruka mwaramutseho mwaramutse neza mumeze neza aho ngaho ntacyo ubu ngubu biragaragara ko guverinoma ishobora kuba yagiyeho nibyo si byo eee guverinoma ndabona nanjye mu binyamakuru na kuri social media bigaragara ko guverinoma yagiyeho eee bantu ubu ngubu nta rwitwazo ubu ni ugupiga inyeshyamba za profitaga ko hatarajyaho guverinoma urumva akazi kose katarahabwa abagashinjwe turumvikana guverinoma y'u Rwanda yagiye ryari ejo yagiye ejo ko ndeba se inyeshyamba ziyakirije gufata mirangi ndetse na birundure bakaba bayifashe muri gitondo inyeshyamba zifite agasuzuguro zirashaka gupinga guverinoma birundure na mirangi byafashwe ejo aha ndetse ngo hari n'ahantu hari ibirombe hafi ya Kanyabayonga ngo nabwo ejo hafashwe ibirombe byo sindi rega ntabwo ibintu byose wabimenya ntabyo namenya ariko noneho AFC yakoze n'agashya yashyizeho na radiyo Upendo yo kugira ngo izagera igeze imigabo n'imigambi y'icyama ku baturage nibyo nabonye hari na radiyo bari kuranta nubwo itaratangira ubwo ni radiyo Upendo nyine izakorera ibunagana jakamu ubwo niba zayirasa cyagiye gukira amaradiyo maze no mu rugo ushobora guhita uyishyirayo radiyo zo hariya ziruzuye pe upfa kuba ufite emiteri gusa ukagira n'akamikiseri ukajombamo ukavuga cyane rwose kubona urutonde rw'abaminisitiri hano hanyuma tubwire kugeza uno munsi wa none bimeze bite ku mirongo y'urugamba b'abanyaburkina faso si ibinyoma buriya abanyaburkina faso rero biragoye kugira ngo umenye yuko bageze hariya kuko abanarazaga bose bambwiraga ko ntawe babona nyamara nanjye narakubwiye nti ibintu bishobora kuba ari icyuka ntabwo ntabwo baje muri defile de mode no muri expo nyamara ni n'icyuka ndetse niba baraje bagahita bambara imyambaro ya FARDC ariko ku mwambaro wa burkina faso hari uwambwiye ngo yabonye abasirikari bashyashya nkurikiranye nshaka abasirikari n'imyambaro yabo ba burkina faso umuhereza amafoto arambye atoya iyi myenda ntabwo ariyo nabonye ariko uko biri kose mu gihe cy'intambara abasirikare bamwe barabadirishwa baraza bamwe bakasubirayo kugira ngo baruhuke abandi bakaza kugira ngo nabo bumve uko ubushyuhe bw'umuriro bumera n'ibindi ariko no kwambara umwambaro bakwambara icyo bumvikanyeho n'ikindi gihugu batabaye none se abarundi ntitwabonye umwambaro w'ingabo za kongo za kongo n'abandi bawukubitamo byageze nyuma bambara umwambaro wabo abarundi ubu ngubu barwana bambaye ok hanyuma intambara imeze gute twe twibwira abantu bashaka kumva imibundano ya sawasawa nta n'ugukene no kumenya leta ariko abaturage bakunda intambara kweri nta n'ugukene no kumenya guverinoma yagiyeho bariva ngo intambara bimeze bite nibyo muri iyi minsi ibiri yari intambara hirya no hino kuko wa musozi wa ndumba yabaye ndumba
M23 yarahagumbiriye ikimata. Muraka ikimata urayizi? Ikimata ndacyumva guye kigufasha kijyana no mubiri. Cyo cyafashe. Yaragumbiriye nayo rero. Mhm. Uburyo kurekura bigoranye. FRDC nayiti ikaba kuyaho ngaho ntacyo naba maze kuri ya musuzuri strategique nabajeje abantu bawuzi. Mhm. Bambwira ko aho waburi hose kuri ya musozi aho subuharebe. Mhm. Yaba mushaki ubireba sachi ubireba go mubireba amazu yareba kwijwe ubuhareba ingungu buhareba rubaye ubuharebe. Mhm. Ubwo FRDC rero aba experts bazanye barabwiye bati ya musozi ni bwo rufunguzo bwo kugira ngo mutangize rwa rugamba simusiga hirya no hino kuko kure mu 23 rero niyo mahirwe yanyu umusozi uyu ni umunsi wa gatandatu baharwaniraho yego kugeza amagingo aya ngaya ntabwo M23 iravaho FRDC nayo ntirahugeraho kuko iracyarwanira hasi mu kibaya yohereza y'amabombe. Ese uyu musozi M23 yawufashe gute? Uyu musozi uribuka umusozi bitaga muremure? Muremure narawumvise. Na nkingo. Yego. Ni wango iyi misozi yaguye M23 kuyifata. Yarabagoye pe. Uko habaga icyo bita umusirikare w'umurundi n'ibikoresho n'imbunda zikomeye cyane. Habaga abasirikare mu Burundi hari na FDL ndetse hari nta muzarendo wahabaga kuko abazarendo hariya na birenze ubushobozi bwabo. Ubwo hariya ku M23 naho kuwafata manza bararwanye igihe kigera ku minsi itatu kugira ngo bafate uriya musozi wa Ndumba. Hari nuvuga ngo bakimara gufata muremure ni umusozi uteganye na muremure ari kuri strategique cyane ibangikanye na za muremure. Urumva igihe bakimara gufata Mushaki bakimara gufata Karuba bamaze igihe gito noneho babona kujya gufata iriya misozi. Mu kuyifata rero nibwo bahise bavuga bati reka tumanuke Shasha. Urabyibuka bamanuka Shasha? Ndabyibuka rwose. Shasha bahamanuka? Yego. Noneho bamaze kumanuka Shasha uriya musozi niwo wabafashije gufunga uriya muhanda wa Minova Saki muri ya gahunda yabo yo gukatinga off supplies ijya mu mujyi wa Goma. Yego. Wewe nicyo gihe bafatiye umusozi rero kubera kuba strategique bose barawushaka. Niyo mirwano iri kubera hari. Nubwo tuvugana nayo kuri 23 yafashe ibice bitandukanye byo hirya no hino muri Masisi ariko ari resistance kuba kuri bariya barwanyi harimo FDC FDL harimo na Nyatura kuko bariya bamercenaire bo ntabwo bajya bajya hirya muri iriya mirwano mu misozi ntabwo bajyayo keretse iyo niyo bari gukoresha buziriya drone bari gushakisha amakuru ariko bo kuva mu nkengero za Goma na SADC ntabwo bajya bahava. Nubwo rero abari hirya iriya nka za aho bita za Kaniro abari za Kinigi abari za Kiba hirya za Kibabi yego nubwo ngo nabo bari kujya bagerageza kugira ngo bagabe ibitero shuma barebe yuko wenda M23 bayitsinsura kuko kenshi buri gitondo bagera bake bagatera bakagira ariko wenda ibyo twumve ibyo bitero bitagera kuri objective yabyo. Awe ntibyaterwaga yuko guverinoma itarabaho ministre w'ingabo atazi neza niba azagaruka mu myanya ye. Ese undi mutabara ko yagarutse ministre w'ingabo ndavuga Jean Pierre Bemba yagarutse Jean Pierre Bemba ubu rero sasa ubu Bemba ubwo agarutse noneho ari siri ku imyaka inayifite ni 4 n'5 imyaka itanu ayifite ningira ngo hari igihe perezida musimbuye ariko ari muri manda nshya ubundi ntabwo ubu rero sasa ntekereza yuko ari bwo tugiye kubona intambara ryayo. Intambara yo iri kugenda isa nk'aho ihindura isura cyane mu bice bya za Rwindi. Niba tuzajya tuvuga Rwindi kuko ubungubu noneho bamaze kugera umujyi wa Kanyabayonga. Urumva abasirikari ba M23 bageze ahantu bita Mirangi ni birometero 17 na Kanyabayonga ariko nanone bakagenda Birundure nayo iri paralele ya Ntuza ya Mirangi. Ibirometero bakugenda babigabanya kuko abaturage bo muri Kanyabayonga hari umuturage nagerageje guhamagara mvugana nawe
arambwira ngo bari ari umusozi ejo muri twabugara tuvuga wa Burindi umusozi uri strategique nawo ku buryo ba M23 bari kuvuga yuko